Freestyle. Damn. Beat Killer. Ninjye mugabo uhagarariye ababikora nk'abikorera, ninjye mugabo uhagarara ku bigaragara kugeza bisohoye, ninjye the band ukibona aha nubwo filime yarangiye, ndi bariyeri ihagaze aha kuko ari njye wuzuye amayira. Inyoni ziranze iyo nguruka, umuyaga ukambona ngaruka, izuba riranze impaguruka, ijoro rikambona mvunika, byose bikorera mu mufuka kuko utahafite ntacyo avuga. Ninjye wafoye ndarekura agacu kose karirabura nk'umusare nimero 1 na buri gisigo turi kumwe. Dore fax wa mbere, Beat Killer ku ngoma, andi majwi yose atuze twumva uko gutonoma k'uwo musozi urimbura imizi, k'uwo mutware wo mu basizi, niwe mugenzi ujya uvugana n'inzira ikagira kuzigahigamira, nyiri imizigo n'ibisigo wambariye guhiganwa n'abajiginywa, nyiri imitego n'ibitego wasariye gusigira abo basigara. Garagaza ukuri kwawe nonaha, kuko nawe utazi impamvu waje aha. Mbanyureho mu mbone, mbavugeho mu nyumve, mbakoreho mu mvuge, muvuge ngo aciye aha aha. Kuva ku munota wa mbere nza, kuva urugamba rugihumuza, kuva nkimenya ko ari njye watoranyijwe ngo njye maruriza ubusamo, mpagaze nemye mu nzira ndimo ngo iki gitero kiguha isomo. Naremewe inkingi na Nyagasani, niba umenya ifunguro ry'abasani, nkabaha impanuro ze mu migani, bakiza imigenzo y'abakoroni. Muzuze umubare uri inyuma yanjye, mwese muri abasirikare banjye, muri rusange muri abanyabwenge, mugira amahoro nimukenge. Verse kuri commande, fax telecommande, rap mbahora impande, nyita rugamba ni sarafande. Best rapper Beat Killer, nijye mukaraza utanaga ndasiba, ndahiga nkahigura nk'umusizi mbikora ndi.